umunsi mwiza abagore aho muri hose ku isi by'umwihariko umunsi mwiza abanyarwandakazi uyu ni umunsi wo kwizihiza uburenganzira bw'umugore ahari hose ku isi twongeye kwizihiza umunsi mpuzamahanga w'abagore mu gihe isi yose yugarijwe n'icyorezo cya COVID-19 umugore afite uruhare runini mu iterambere uhereye ku ry'umuryango we iry'igihugu n'isi yose muri iki gihe rero umugore yabashije kugaragaza imbaraga mu kwivana mu bibazo yagiye ahura nabyo ndetse n'umuryango we muri iki gihe cya COVID-19 muri iyi video yacu tugiye kurebera hamwe urugendo cyangwa se uburyo umugore yitwaye kugira ngo ahangane n'ibibazo yagiye ahurira nabyo bityo ubuzima bukomeze haba kuri we ku muryango ndetse n'isi yose ikaze rero kuri video yacu nitwa Emerance Umurerwa ariko abantu benshi bakunda kunyita Queen nitwa Uwizeyimana Ange nduma mama w'abana babiri nitwa Kamana Eugenie nkorera mu bitaro bya CHUK muri serivisi z'abivuza bataha niba uri mu kazi mu butabazi kwa muganga ni nk'ubutabazi uri mu kazi ibindi byose bisa nk'aho bihagaze urugo uravuga uti Imana iruhagarareho uti abari mu rugo nyine barugumeho ariko ugakomeza akazi kuko ubutekereza ba bandi bagukeneye benshi kurusha uko wakwitekerezaho ni muri iyo kade twashobora kubishobora abantu bagataha kure bakagera nko mu rugo nka saa sita baraye izamu cyangwa n'abatashye bakahagera nka saa mbiri nubwo mu muhanda nyine bitatuvunaga baturekaga tugatambuka ariko hari abahageraga bwije byari bigoye rero mu rugo nk'umubyeyi mu rugo ntabwo abona kubisobanura byari bikomeye nyine bigoye umuryango kuko abana barakubazaga kuki abandi baguma mu rugo kuki abandi baguma mu rugo wowe ukaguma mu kazi abana bato kubisobanura biragoye abakuru barabyumva bakavuga ngo mwebwe nyine niguma mu kazi ariko abatoya byarabaruhije babuze ababyeyi nyine bakahangayika nawe ukabihisha n'abarwaye bagize ibibazo kuko kutabonana n'abana bawe bato wanduye icyo cyorezo byabaga ari ibintu bivunanye cyane ku mubyeyi rero byari biruhanije urabyumva umutima w'umubyeyi ukuntu uba umeze umutima w'umubyeyi ni umutima uhora uratashe ku bana be uhora uratashe ku rugo baravunitse Corona ya mbere yabaye mfite inda y'amezi atanu kujya kwipimisha hari harimo urugendo rurerure hari nk'ibirometero nka bitanu nagendaga n'amaguru nakumva naniwe nkiyicarira nakumva imbaraga zongeye zigarutse nkongera nkagenda mpaka ngeze kwa muganga guma mu rugo ejo bundi nayo yaje itugoye kujya gukingiza umwana byaratuvunaga ariko kugira ngo umwana utamuhohotera waramujyanaga nyine ukagenda twajyaga hano Nyagafunzo tukagenda tukagera i Gahanga nawe urabyumva uru rugendo rurimo ni nk'ibirometero bine ariko nyine ukihangana ukagenda kugira ngo umwana utamucikiriza inkingo nko kumenya guhindura management y'urugo ukayijyanisha n'ibihe niba mwakoraga mwembi mwe muri mwe cyangwa mwembi mukaba mutagikora kenshi abadamu nibo bamenyaga bati urugo ntundaruganisha hehe niba twageraga bice y'ibihumbi 500 ku kwezi kabibaye ijana ndayamanejinga gute kandi abana batagize icyo babura batabonye ko ari cyahindutse ese izo tension abantu bari bafite mu mutwe ndazapeza gute ndazana amahoro mu rugo gute abagore babikora mu buryo butandukanye hari abasenga bafataga umwanya wo gusenga hari abageragezaga gukreye utuntu mu rugo nzi abantu benshi b'abadamu bize guteka amaresete batari basanzwe bateka mu ngo zabo muri ibi bihe kugira ngo wenda abantu be kurambirwa mu rugo mbese buri mugore yakoze uko ashoboye kugira ngo nubwo ibihe bitari bimeze neza ariko umuryango we
ukomeze kuguma mu byishimo ukomeze kugira amahoro rwose nge nabivuga ko abagore babishoboye guhangana n'ibi turabizi kuva na kera mu muco wa Kinyarwanda bavuga ngo ukurusha umugore aba akurusha urugo rwose ingo zitari zifite abamama ku mpamvu zitandukanye hari icyo bahombye